Bashimiye kuba mwakomeje gukurikira ibiganiro TVTeni yabateguriye, izo zikaba zari ingingo z'ingenzi z'amakuru tugiye kubagezaho n'amakuru mugiye kugezwaho. Nangiye kubw'Imana Vedaste mfatanije na mugenzi wanjye Nshimiyimana Iva Emile, n'amakuru tugiye guhera kuri inkuru ivugwa hanze y'u Rwanda ariko kandi ifitanye isano n'u Rwanda, aho Perezida Kagame, Perezida Ndayishimiye w'u Burundi na Perezida Tshisekedi wa Repubulika Demokarasi ya Kongo batumiye na mugenzi wabo Lorenzo i Rwanda muri Angola. Perezida Joao Lorenzo yatumiye rero i Rwanda kuri wa gatatu ba Perezida barimo Evariste Ndayishimiye w'u Burundi, Paul Kagame w'u Rwanda na Felix Tshisekedi wa Repubulika Demokarasi ya Kongo mu nama nshya ku kibazo cy'umutekano muke murasirazuba bwa Kongo, nk'uko bivugwa n'ibiro ntaramakuru Angope. Angope ivuga kandi ko Perezida Lorenzo yanatumiye Uhuru Kenyatta muhuza w'umuryango w'ibihugu bya Afurika burasirazuba ku kibazo cya Kongo. Lorenzo uyoboye inama mpuzamahanga ku kareka ibiyaga bigari hamaze igihe ashyira muhate ku kibazo cy'umutekano muke burasirazuba bwa Kongo. Mwakoshize Perezida Lorenzo yagize uruhare rukomeye mu guhosha umubano w'u Rwanda n'Ubugande utari umeze neza. Abategetsi b'ibihugu by'akarere hamwe n'umuhuza Uhuru Kenyatta bavuga ko inzira y'ibiganiro ariyo yageza ku mahoro ku bushyamirane buri ku kibazo cy'imitwe y'inyeshyamba mu burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Leta ya Kinshasa ivuga ko itazaganira na M23 yita umutwe w'iterabwoba kereka ngo ushyize intwaro hasi kandi ukava mu bice byose wafashe iby'umuvugizi w'uyu mutwe yabwiye BBC ko batazakora. Tugane no kuri inkuru igendanye n'imibanire, aho bamwe mu rubyiruko bo mu mujyi wa Kigali baganire na Radio TVTN bavuga ko kugeza ubu ngubu kijyanye n'inkwano kiguzi cyayo ngo gisiga kibaremereye, bityo bagasaba leta ko yagira uko ibigenza igashyiraho amafaranga ntarengwa. Se amafaranga ntarengwa bateganya ku nkwano bifuza nayahe? Turabyumva muri inkuru twategure na Eugene Nyirasabimana. Abadepite mu nteko ishinga amategeko basanga ibibazo by'amakimbirana atuma ingo zisenyuka zitamaze kabiri, ngo ahanini biterwa n'akayabo k'inkwano umusore aba yarasabwe no kwa sebukwe, bigatuma kubitinza ibipfunsi yewe bamwe ngo bagafata n'inguzanyo mu mabanki, byose ngo bikarangira iyo bageze mu rugo rushya basanga ubukene bwafashe icyicaro. Ku bwabo ngo niyo mpamvu ikomeye ituma basaba ko iyo nkwano yavanwaho burundu, umusore akajya atwara umukobwa yikundiye nta n'urumi yasabwe. Ubu tuzi neza ko inkwano ziri kuremerera abana b'abahungu kugira ngo bakwe, zigeze muri za miliyoni zigeze muki, icyo kikaba ari umutwaro wa mbere. Ahenshi baba bafashe amakredi muri banki cyangwa yakifasha amakredi muri bagenzi be. Ikibazo cya igisubizo ni iki ngiye cy'ukombe ubona tukoba kwitekerezaho, turebe ukuntu twavana abantu umutwaro w'inkwano. Ku ruhande rwa bamwe mu rubyiruko rw'abasore n'abagabo nabo bunga mu ryizi intumwa za rubanda bakavuga ko inkwano yahinduriye igisobanuro, ngo birangira ibaye nk'ishyiga rishyushye umusore asabwa kwikorera, ndetse ngo bamwe bihereyeho bemeza ko byatumye bahera mu birambi, abandi baricuza uruzi rw'ubukene bishoyemo, ngo ku bwabo n'ibidakuho ishyirwe ku bihumbi icumi by'amanyarwanda. N'ukuri koze reka burage nibyo inkwano ziveho natwe dushaka abagore tube abagabo nk'abandi. N'ukuri koze ubu nta mugore mfite, mfite imyaka 40. Ubu nakaba mfite abana batatu cyangwa bane. Ariko ibintu byo gushaka kumurajya ku mukobwa ngo inkwano abadahenze niyo nzira ndimo, ariko ubu ariko inkwano izivyo rwose. Ndetse baduca amafaranga, ubukene bwarateye, nta kintu dufite. Uzi ko abagabo benshi n'abasore baretse kurongora, nta makuru ufite? Yego komanda, iyo uyibuze urabyihora umukobwa akubwira ati reka reka ibyo sinabivamo. Ubwo rero njye numva muri makeya rwose inkwano bayihorera cyangwa bagashyiraho igiciro cya make icumi buri muntu ku buryo wese yabibona cyangwa bitanu, bikaba ari sisitemu y'igihugu twese abanyarwanda twese tukajyana abagore. Nk'uko umuntu ajya mu isoko akagura ibirayi, ese uragenda ku mukobwa ngo ni ibihumbi 800, undi ti ni miliyoni, undi ti ni nk'eshatu, kandi wowe nta n'imbwa irindi urugo ufite, nta n'imbeba utunze, ariko ngo baragucumbi 800 ubwo se uwo mugore wawe yazatagura. Ibihumbi cumi nabyo ntabyo mfite, abana baburaye nibazikureho burundu rwose, aho gusaza abantu ngo inkwano nk'inkwano wagera haranga inkwano nk'inkwano mubireke bo bayikureho. Nagurije isambu kugira ngo njye gukwa, ubwo rero kuko abwo ntibabivaneho. Inyungu yo kuba narakoye 500, inyungu navanyemo ni izihe?
ukoye umuntu urashonje uramuzanye nta kintu azanje no kumutunga habwo babwaga kwe kuzaba mu imerekeza zazikaza zumubasha kumutunga nubwo abadepute n'abagabo bifuza ko inkwani kurwa ariko bamwe mu babyeyi bafite abakobwa bo gushyingiza bo ngo siko babibona kubera ko ubundi ifatwa nk'ishimwe babagenewe ribahanagura ibyo yababize barera uyu mwari ngo kuva ari uruhinja rubindwa kugeza shoja y'ikirenga oya ntabwo tuzabyemera none se umwana waramuze wamurihiriye amashuri nibirangiza abazi bamutware ubwo se icyo mba narakoze ndi umubyeyi cyanshimisha ni iki none se gatate abasore basabara bari amashuri ariko barabarihiye ariko umuhungu n'umukobwa waratandukanye kuba giye kumwubakira se uwanje akabataje akabaje gusanga giye kumugaragu wawe kubera iki nta mukosha Nubwo inzego zishinzwe umuco zitaragira icyo zivuga kuri ingingo ariko Minisiteri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango MIGEPROF ivuga ko bigoye ko Leta yakwivanga muri izi mpaka kubera ko ngo nta tegeko rihari rigenga inkwano kabone nubwo nayo yemera ko abantu bayihinduye ikitari cyo kuki inkwano n'ubundi mu itegeko ntaho itegeko ryacu risaba inkwano rishyiramo ko utatanze inkwano udasezerana inkwano yari ifite signification yayo ariko ni kwa kundi ikintu kiza tukacya abusinga ni kimwe rero no kunkwano na inkwano yari ikimenyetso cy'ishimwe ariko iyo abuse ifatwa kugasanga nabyeyi bayifashe nkaho ari ikiguzi nicyo kigomba gushyirwa imbaraga no kurwanywa nubwo abaturage basaba ko hajya itegeko cyangwa ibwiriza rigenga icyitwa inkwano mu Rwanda leta kagaragaza ko ititeguye kurishyiraho ariko bibaye mu gihe mu myaka 32 ishize mu mategeko y'u Rwanda harimo ingingo igena ko inkwano umukobwa akobwa ari inyana cyangwa amafaranga 15,000 gusa mu 2016 ryaje kuvugururwa ndetse izo ngingo zivanwamo mu mboni za bamwe mu bakobwa basanga mu gihe leta yaho umurongo iki kibazo nabo ngo byafasha bamwe gutura umutwaro wo guhera kwishyiga bikoreye batoye nuko bakabashatse babyibagijwe n'akangari k'amafaranga basabwa gutanga mbere yo kubarongora ejo ni nyina Nsabimana Radio TV 10 ngayo nguko uko bamwe babona ibigendanye n'inkwano reka tuve mu bijyanye n'imibanire tujye no mu bigendanye n'uburere bw'abana aho mu karere ka Rubavu mu kagari ka Nyabagobe hari abaturage bavuga yuko mu gihe leta y'u Rwanda ishyize imbere gahunda y'amarerero kwagera ku bana kuri bose bo bahangayikijwe no kuba ngo amarerero yaho ajyamo abifite n'ahaba mikoro bake ngo ntabwo bishoboka ahubwo abana babo birirwa bazerera ku mihanda Emmanuel Ndahayo bitebite n'abaturage batuye mu mudugudu wa Nyabagobe akagari ka Nenga umurenge wa Gisenyi mu karere ka Rubavu uyu mudugudu usa nk'icyaro ariko kamwe mu midugudu igize akagari ka Nenga mu mujyi wa Gisenyi abawutuye bavuga ko batagira rero bityo bikagora ababyeyi batifite kubona uko bita ku bana babo kuko bibagora kubajyana mu mashuri y'inshuke mu mujyi wa Gisenyi tubona uyu mudugudu wacu umeze nk'uri ku ruhande ntabwo umuntu yavuga ko utitabwaho kuko uramutse witabwaho ukareba abantu barimo hano uko bangana nta shuri ry'inshuke ribamo nta kindi gikorwa cya leta kindi kibamo kandi urabona ko ni umudugudu w'umujyi abantu barabazwa imisoro bagira bate ariko bagikora ugasanga ni ikibazo ababyeyi bo muri uyu mudugudu wa Nyabagobe bakomeza bagaragaza ko iyo ariyo ntandaro y'ingaruka zirimo imico mibi abana bagenda bafata kubera kwirirwa bazerera abo bana iyo batabonye aho bicara ngo babigishe babikorera guhindukira rero babazamaye ibo cyangwa bakavamo ngo abuzukuru ba shitani bajya babivuga kubera ko baba badafite ahantu ho kubashyiramo ngo babatoze babategure neza bazave mu Rwanda rw'ejo hazaza heza kubera ko iryo rero ntari hari muri uyu mudugudu ahandi hose abahari kandi ukaba wahasiga umwana wawe akagira umutekano atirwa ari kubunga mu karitsiye nuko kuvuga ko abana bajya kwirirwa bari kubunga mu karitsiye kandi ugasanga bari gufata imico mibi yo kuvuga ngo bari kubunga ariko abaraho mwirerero bagira imico myiza kuko baba bafite umuntu wo kubakurikirana kubw'ibyo rero abo baturage bakomeza basaba ubuyobozi kugira ngo bafashe kubonerero muri uyu mudugudu turifuza ko mwadukorera ubuvugizi hejuru aho tutabasha kwigerera none bakabyumva ijwi ryacu rikumvikana natwe bakaza bakatwitaho muri uyu mudugudu wacu wa Nyabagobe bakadukorera iryo rero bivuza ko natwe baduhirerero rirakenewe kuko ubwana bwinshi buba buri kubunga mu karitsiye aho kujya bubunga mu karitsiye bwajyaho mwirerero ku murongo wa telefoni ni umuyobozi w'akarere ka Rubavu Kambo Gildefonse avuga ko abaturage bagiye kwegerwa kugira ngo bumve ibyifuzo byabo bityo babafashe bakurikije ibyo bakeneye Nyabagobe kimwe n'ahandi hose
iyo babwiye nk'abanyamakuru gutyo twebwe cyo dukora no kubareba kugira ngo turebe niyo koko ari ibitekerezo bitashyizwe mu bikorwa cyangwa se bakeneye kugira ngo bihabwe umurongo cyane ko buryo namwe nk'abanyamakuru mudufasha kugira ngo tubone amakuru tubone gufasha abaturage bacu. Kuri ubu amarerero ari mu byiciro bigera kuri bine, harimo amarerero yo mu ngo home based ECDs ndetse na community based ECDs, aho ibigo bitandukanye, imiryango itari ya leta, amadini n'abandi bashobora gushyiraho irerero rizajya rifasha abana bato guhabwa uburere no kwitabwaho, n'andaboneka mu bigo by'amashuri bitandukanye aribyo bita school based na center based ECDs, aho umurenge cyangwa akagari bashobora guhitamo ahantu runaka hazajya harererwa abana. Gusa abaturage bo muri uyu mudugudu bakavuga ko babona barasigajwe inyuma muri rihanga ry'umujyi. Emmanuel Ndahayo, TV10 mu karere ka Rubavu. Reka mbere yuko tujya mu makuru havugwa nanone mu burezi, tubanze tugane gato mu myidagaduro. Aho abaturage bo mu murenge wa Nyamyumba ni mu kagari ka Busoro baravuga yuko bamaze imyaka itatu baramba uburenganzira bwo kwidagadura, nyamara ngo bahoranye ikibuga cy'umupira w'amaguru kuri ubu ngubu ngo nahubatswe ibikorwa remezo bya gaze metani. Ese aba baturage barabwirwa iki? Turabaza Emmanuel Ndahayo wabasanze bameze bate. Turi mu bwigunge, nta kibuga dufite. Iyo ukeneye ukora siporo uratega ukajya mu Gitsimbi, wakenera ukora siporo ukagira muri Rutsiro ibudaha. Ubwo rero ukumva turi mu bwigunge, nashaje kubera na siporo mberuka. Mu bihe bitandukanye akarere ka Rubavu kagiye kagaragaza ko hari pepiniyeri impano zitandukanye mu myidagaduro mu Rwanda, by'umwihariko muri Ruhago gahimbwa amazina nka Brazil kubera impano nyinshi zagiye zihaturuka ndetse n'ubuziki haboneka. Ibyo bituruka ku kuba urubyiruko rwinshi muri aka karere ka Rubavu rukunda imikino yiganje y'umupira w'amaguru, ariko mu kagari ka Busoro umurenge Nyamyumba muri aka karere ka Rubavu hari urubyiruko ruvuga ko rumaze imyaka itatu rutagira ikibuga rukiniraho nyuma y'uko icyo bari basanganywe cyubatswe uruganda rwa gaze metani. Ikibuga twari dufite cyari kiri ku mazi, cyubatswe na basogokuru nibo bajya tubwira ati nibo bagiye bakikoraho umuganda baracyubaka, cyari kimaze kuba nicyo kibuga cyari cya kabiri mu murenge. Twakoreragamo amarushanwa atandukanye, tukajya no gukopeta mu rwego rw'akarere, bigeze aho haza umushinga bita Esperica, batubwira ko bagiye kuduha ingurane kuva 2019 kugeza ubu twarategereje turaheba twabuze ingurane. Uruganda rujya kuza, umushinga ujya kuza wo uruganda gaze metani, hari ikibuga cy'urubyiruko twidagaduriragamo. Ubwo noneho turababwira ati mbese ko muje kwakorera ibikorwa remezo, none twebwe ibikorwa by'imyidagaduro tuzatubikora he? Tuzatubira bikorera he? Batubwira ko ubuyobozi bw'akagari aribwo buzaduhereza gahunda. Ubwo gahunda tuyibabajije batubwira ko ikibuga bakitwemereye aha kurya mu rubanda. Ubwo mu rubanda twarategereje amaso yaheze mu kirere. Turi mu bwigunge, nta kibuga dufite. Iyo ukeneye ukora siporo uratega ukajya mu Gitsimbi, wakenera gukora siporo ukagira muri Rutsiro ibudaha. Ubwo rero ukumva turi mu bwigunge. Urwo rubyiruko rukomeza rugaragaza ko rwegereye ubuyobozi kugira ngo barebe ko bahabwa ahandi bajya bidagadurira, ariko ntibyagira icyo bitanga kuko ibyo bijijwe babitegereje bagaheba. Bahubatse ibiro no mu mbande hose bahamenera amabeto, mbese barahakora. Barangije twajya kubabwira ati none ko mwafashe isambu yacu twakiniragamo ng'urubyiruko mukayubakamo ibikorwa by'iremezo, ndimo duha ingurane. Baratubwira ko bazaduhereza ingurane yo kubakamo ikibuga bakanakitwubakira. Kuva 2019 dutanga ikibazo kugeza ubungubu tugeze kuri uyu munsi, ndani icyo baraduhereza ndani ngo bakituvugisha mbese ngo tumenye aho bigeze. Twagerageje kuganiza gitifu babyirukamo n'umutoza wacu Habimana Faustin watozaga Busoro. Barangije bavuga ko baza ngo ku karere babemereye ingurane, twarategereje turaheba, nabo tubageraho bakavuga ngo ntako batagize babuze ingurane. Ubu ntabwo mugikina? Ntabwo tugikina. Ubu umutoza nani hari Juma Igisenyi, hakaba na Viguri. Bahamagaraga abakinnyi tukajya muri teste, abatsinze tugakomeza, none ubu ngubu impano zarahagaze, nta n'umukinnyi twenda mbese gukuranga kuko nta kibuga.
kubera ingaruka urubyiruko ruvuga ko riri guhura nazo byanatumye imano nyinshi zisubira inyuma. Abasore n'inkumi bo mu kagari ka Usoro bakomeza batakamba ngo bashakirwe ahandi bajya bidagadurira. None ubu ngubu ikipe yarasandaguritse kuko dufite na Varese coupe 10 umuzungu watuguriye, ariko si turazambara tugende mu muhanda twarazibitse. Ubu ngubu mu myaka 3 tuba dushobora kuba tuvuga ati byibuze natwe dufite abakinnyi bangahe mu cyiciro cya kabiri, ariko se ntaho benda kubabonera kuko nta kibuga dufite. Turasaba leta y'ubumwe bw'abanyarwanda ko yatuvuganira natwe bakatuhereza ingurane y'ikibuga. Twebwe icyo dusaba aho baduhereza ikibuga hose twahajya bakaduhereza ikibuga tukayatwikorera siporo. Nashaje kubera na siporo, ariko badukoreye ubuvugizi harantu duteganya aho tubona ko ikibuga cyagakwiriye kujya ahahirya gutya hafi no kwa Nzungizi. Ubuyobozi bw'umurenge wa Nyamyumba buvuga ko iki kibazo bukizi, ndetse ngo bwakoze ubuvugizi ku rwego rw'akarere kandi ngo kiri gukorwaho kuko bamaze kuvugana n'umuturage wemeye gutanga ubutaka. Nk'uko bwana Murindangabo Eric umunyamabanga nshingwa bikorwa uyu murenge yabibwiye umunyamakuru ku murongo wa telefoni. Icyo kibazo turakizi kandi turagikoreye ubuvugizi, ariko nta ubuyobozi bw'umurenge budafite ushobozi bwo kuba bwabona icyo kibuga. Gusa nyine icyo dukora ni ubuvugizi kandi akarere katwijeje ko kagiye kubikoraho kibuga kikaboneka. Hari umuturage wemeye kuba yagurana ubutaka agatanga ubutaka bwe bugatunganywa n'ikibuga. Ubwo rero niba bigeze aho akarere gafata umwanya wo kujya gushaka umuturage kugira ngo bagurane ubutaka, ni uko biri gukorwa. Ubwo rero biri mu nzira, ariko nanone urumva ntabwo ubutaka bw'umuturage ntabwo buzaza bushije, bizasaba kuba hasiza, ariko urikumva kuba hari icyo akarere kari gukora kuri ubu ngubu. Ikibuga uru rubyiruko ruvuga ko rwahoranye kimwe n'ubundi butaka bw'abaturage byubatsweho uruganda rwitwa Shema Pale kivurwa gaze metani mu mwaka wa 2019. Kugeza ubu bakaba batarabona ahandi bakorera ibikorwa by'imyidagaduro, ahubwo bagakora urugendo rurerure bajya gushaka ikibuga mu karere ka Rutsiro. Emmanuel Ndahayo, TV10, mu karere ka Rubavu. Inahangaha duhiniye amakuru twari twabateguriye, n'amakuru mwagezwagaho. Nangiye kubw'Imana Vedaste, nifatanije na mugenzi wanjye Nshimiyimana Ivamire muri Mirwa Marenga. Mbashimiye kuba mwarimu kudikiye aya makuru. Gahunda za TV10 nizo ziracyakomeje, mugire ibihe byiza.